Kaze neza we, waramutse neza. Waramutse. Umeze neza se? Ntari bito. Nta kibazo, nanjye meze neza. Hanyuma nagira ngo uriya nka saa 8:30 untije kuri ya kamera, sinajya gushootinga ra? Video mwarimu wacu. Uramutse untijeho byawe nta kibazo rwose, ndumva nkeneye kujya gushootinga. Okay, ntari bihozo ugatore tu. Nanjye ngiye gusaba mu rugo uruhushya, ubwo ngubwo ndahanyura nyitore imiti ngenda gushootinga nyine. Sawa sawa, turi kumwe nta kibazo. Sawa sawa, Musa. Merci kandi. Papa! Papa! Urakoze kuza. Nyine nagiraga ngo mbasabe uruhushya mu ka saa 9 njye gushootinga video nyine. Harya ubu gushootinga ni ibikira? Ese papa, ntabwo uzi ukuntu bashootinga nyine, gukamera cyangwa gufotora video njya nshyira kuri YouTube? Ah, ese mama. Ni bimwe nakubwira umunsi umwe bizanteza imbere nyine. Aha. Kariya ni agashinga k'agaprojet mba natangiye, ndi gupima amahirwe ngo ndebe ko byavamo. None ubwo kazaguteza imbere ryari? Ese aho maze, erega maze igihe kinini mbikora cyane, ntabwo byaguhangayikisha kuko ntabwo ari ibintu bihita biza uwo mwanya ngo bihite byitura aho ngaho. Bisaba gutegereza imyaka n'imyaka nibura. Uri gukora cyane udacitse intege na gato. Nta n'igiceri na gito wabona mu by'ukuri? Oya, ayo mafaranga se, none se reka nkubaze, ntabwo umuntu ajya guhinga, agahinga, agakora intabire, akazana imyaka, agategereza ko imyaka izera? Nanjye ni nka byo ndimo rero. Ntawamenya. Hanyuma se mwana wa, uba ubona se hari aho bigana? Ahubwo nanjye njya nibaza icyo kibazo, impamvu mba mbona bitanazamuka na gato, niba ngo byigire hejuru, byigire hejuru, byigire hejuru. Bamba nibaza, ese ikibazo ntabwo ari abakomediye benshi bari mu Rwanda, ahubwo ikibazo ni abantu bareba videwo. Ahubwo naje gusanga videwo zanjye nyinshi zishobora kuba zirebwa n'abakecuru, kuko nibo bataba bazi ngo subscribing irihe nyikande, ese ngo like ni ibihe ngo mbikande, ese ngo comment ni ibiki ngo nyishyiremo. Usanga akenshi umukecuru we areba atanazi ibyo ari byo. Dore ko ahubwo ushobora gusanga banareba ibibagezeho gusa nyine, batazi ibiba n'iyo bijya. Uranyibukije ejo nahuye n'umukecuru kuri wifi, nuko nshyizemo akaririmbo hamwe, iyo ndirimbo ngo bayiguhaye gutera. Urumva ko nyine ntabwo baba babizi. Ahubwo ni ukuvuga ngo niba hari abantu bakiri bato bandeba b'urubyiruko, bazi ubwenge, bazi gusoma, bazi ko ndi mwarimu wacu, bakaba batampa subscribe cyangwa ngo balikinge video cyangwa ubutaha bazasubireyo, abo bantu nabo baba babaye abakecuru mu mutwe. Mwana wa, nibyo rwose, bakwiye gukura tu. Uzi ikintu ngiye gukora kimwe? Ngiye gukora amahugurwa kuri YouTube yo gushishikariza abakecuru no kwereka uko bakanda subscribe. Rata abakecuru, iyo ugeze hano kuri YouTube channel y'umwarimu wacu ndetse n'ahandi hose wishimiye, ureba ahantu handitse ngo subscribe, ukahakoza ukuboko, warangiza baguha akantu kameze nk'inzogera imwe yo kwa padiri, ugakozaho n'ukuboko nanone, ukaba urabikoze neza. Ahantu handitse hameze gutya like, ukaha akantu karayikinga. Ubu ngiye kuza ngendana n'abakecuru intambwe ku ntambwe, kandi ndabizi bagira umutima mwiza, tuzatezanya imbere waraye.